narabikubwiye ariko ibintu biteye isoni n'agahinda wenda mu Rwanda bashobora kutagira icyo babivugaho ariko ntekereza ko bimaze kuba akamenyero kabi ariko nanone hari igihe umuntu bimaze kuba too much too much hari igihe umuntu abesha cyane yagiraho ngo akanibeshye sinakubwiye igihe haba biriya bintu by'imyigaragambyo byo kurasa abaturage ko byanze bikunze bazashaka book remisseri icya version yasotse urayize nabonye bakiri bafashe umukoloneri ngushye oya mbere y'ibyo ngibyo ibyo byabaye uko abaturage bavuze bati none muceceka ahubwo nibashaka bazane mu 23 turinde dore cyabayeho gishyashya icyabanje kuba mbere baravuze ngo leta irifite amakuru ko bari bigaragambya ari abanyarwanda ngo baje guteza mbutiyaje ngo rero ngo leta imaze kumenya yuko ari enemy ngo niyo mpamvu bazanye bari abajepe ngo bakabajyamo barangiza bagakora iki bakabahwatagwa bakabarasa abaturage bati ninde bashutse aba bantu bose ko mubaza ari abazarendo mwaretse kubeshyira u Rwanda aho bigeze ariko ibyo ngibyo birakomeza ariko biza gutera akantu kameze nk'umwuka mubi no kuzinuka ingabo mu baturage ariko cyane cyane bihimbaraga umuntu witwa Wiringoma sukwidogaye aritonda aravuga ati narababwiye ati sole bandi ati aba bantu nama bandi twarabivuze murabihakana akomeza avuga ati ariko ubundi tubabaze mwebwe mwigeze mubona mubaze abaturage bari muri ibi bice byacu bose ntibajya kwiga ntibagenda aravuga ati ariko nimurebe nk'ibyo bintu biba ku buryo ingabo ziza zikaza kwica abaturage ati twebwe rero turarakaye cyane uyu munsi wa none rero igitangaza abantu benshi baravuga bati ariko iyo community international yo iri hehe ubundi kuki nta wagize icyo bivugaho ariko iravuga oya bo baravuga bati urwego byavuzweho leta igatanga konje hapfuye abantu 8 ni 8 18 kisheshe ati bagatanga umunsi w'ikiruhuko kisheshe bavuga ko bapfuye abantu bapfuye kisheshe 138 n'8 bakavuga ati kisheshe batanze umunsi w'ikiruhuko wo gushyingura abapfuye hano kuki ariko hano community international ikuvuga no bo baravuga bati miravuga mu buryo budahagije kuko yaba umuryango w'Afrika yunze ubumwe waravuze ati hagomba gukorwa iperereza ryimbitse umuryango w'Afrika y'iburasirazuba wamaganye unasaba iperereza ryimbitse Human Rights Watch nayo nuko yavuze ati iperereza ya nyaryo hanyuma leta ya Congo yohereza abaminisitiri minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu ndetse na minisitiri w'ingabo uri kumva bagezeyo ubwo hari ukuntu byabagendekeye bakirijwe imijugujugu n'abaturage baravuga ati mwebwe si ibi ngibi dushaka turashaka kubona constantima hano ijwi nararyumvise kandi narikoherereje babanzayo reka nze mbanze mpe Henerico uri kumva babanzayo bajyayo baravugaga bati ndima niba ugomba kubibazwa niba ugomba kubibazwa urumva urabyumva ibyo bintu icyo gihe rero uyu Bemba abaturage barimo bamuririmbira uturirimbo cyane cyane tupinga neza neza ibyo leta ikora n'amabuye menshi cyane harongera ngo ashobora kuburyo icyo gihe batera amabuye hari abaturage barenga 100 batawe muri yombi uri kumva babajyana muri stade sinzi niba baragiye kubafunga cyangwa se nabo baragiye kubica ntumbaze simbizi ariko barabatwaye hanyuma ari ikintu cyakurikiyeho barambwira uti book emissaire byashoboka ko yaba ariyo ariko byabaye hari abasirikare babiri bakuru batawe muri yombi harimo Colonel Mike Mikombe ukuri umutwe w'abarinda perezida hariya Igoma ndetse n'umuyobozi wa bato ya 18 ikorera Igoma abyumvise harimo minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu Peter Kazadi akaba yavuze ko urubanza rw'abo bayobozi ruzatangira mu minsi ya vuba ese ahubwo guta muri yombi aba babiri birahagije nta na kimwe kirimo uretse gato Chers amis, nous avons vu des images des forces spéciales qui étaient envoyées, qui ont tiré sur des gens, ainsi de suite. Nous nous sommes interrogés, comment est-ce que les Oisaliens de Bako Bima, Bako Fabou 40, quelque chose, est-ce que vraiment, Bandekonabiso est FARDC? Pourquoi vous n'avez pas pensé qu'aux solutions, au lieu qu'aux solutions, Robomaban? Malgré eux, Basali. Mais voilà que je trouve sur les comptes Twitter, il y a
ce monsieur que je connais très bien, qui est le directeur, il y a radio et télévision Contact FM, basé à Butare au Rwanda. C'est lui qui a pris la direction des informations volées présidence du Rwanda. Et qui publie, il y a donc presque la plupart des gens du Rwanda. Oyo total à raconter là-bas, total à comment les choses, bah information évolue à. Ils accusent les FRDC d'avoir tué les Banyarwanda vivants à Goma. Ce n'est pas une question de Wazalendo. Ce n'est pas une question peut-être des gens qu'on a trouvé suspects. Et là, on a tué les Banyarwanda vivants à Goma. Alors ça m'a interpellé. Manabi, ils ont la publication moko, mais ils ont publication il a nana. Vous savez que ceux qui n'ont jamais na studio. Mais na lekisi no ba compte Twitter wana botala comment la icya mbere abanga bani babakoze nakantu ko gukomeza gushaka kuyobya uburari no gutanga disinformation bibeshye radio contact ntigeze korera ubutari ntekeza ko uyu munsi wa none contact FM nta nubwo wayumva kuri FM ubwo rero sinzi uyu ngo ibintu ya rose rero iyi version yakoreshwe nakantu bishobora kuba abenshi bakeka yuko ari inzego ziperereza zashatse gukuvura bavuga ko bari abantu bundi barashwe niyo mpamvu ngo babafataga babajyana nka takataka icyababaje abantu ni no gushinyagurira imibiri y'abari bamaze gupfa sebyo uburyo babatwayemo bafata bajugunya bagenda bakurura nk'abakuru harimo n'abari batarapfereka bajugunyemo batagiye kwa muganga n'abandi aha ngaha rero baravuga batuya inzego zacu zazifite amakuru ko bariya ari infiltre ari abantu bari bamaze kwiyemfiltra ariko ibi ngibi byaje guteshwa agaciro cyane cyane n'abakongomani benshi bigaragara ko abo mu burasirazuba bari barakaye ku buryo bwa nyabwo bavuga bati ibyo bintu ni n'ubugoryi hatagira wongera kuzana ubucucu aba bantu bose bari hano ni abantu leta izi mu buryo umwe cyangwa ubundi subwo bwa mbere bari bagiye mu myigaragambyo rero ibi byabaye bigomba kubazwa Constantine ndetse n'umuvugizi we yavugaga nawe na utarahwemye icyo avugaga cyose yashyiraga mu majwi akavuga u Rwanda ariko bigaragara yuko population ivuga yuko imaze guhumuka baravuga bati mu gihe urumva cya Mobutu twabanye n'abantu bavuga ikinyarwanda uyu munsi wa none byakozwe ntago byigize bikorwa n'undi muntu ari we wese muri aba basirikare bazanye hano bose nta n'umwe uvuka muri ibi bice by'uburasirazuba rero ahubwo ikigaragara bafite agenda yabo idasobanutse ukanya gatonda za kukumvisha n'ibindi ikigaragara cyo abantu barishwe barashwe abandi bakubitwa amahiri ariko ukuntu bazanye muri udatsimburwa ndasetse nenda no gupfa aho ngaho rero nifuzaga kuza kubona Bwana Albert Rudatsimburwa ariko wenda turaza kumushaka no mu isaha ya kabiri reka dukomeze nkumvise ikintu kirimo cy'igitangaza hariya abantu benshi barimo kwibaza hano mbere na mbere hari igihe ukora ibintu wageraho ngaho sinakubwiye nti ibi bintu biri mu kubera hariya abantu bashobora kubikora batekereza ko ari undi barimo guhana cyangwa ari undi barimo kubiba urwango kugira ngo bamwangishe abantu ariko nyuma yaho bikazagaruka bikakugiraho ingaruka kuko kugeza uno munsi wa none abaturage bahariye bageze ahantu ubu bwabo bicuza kuba ingabo za leta cyane cyane abarinda umukuru w'igihugu aho kubana nabo bifuza yuko babana nayo mu 23 ibi rero bikaba byatumye abanyapropaganda bo muri iyo pariti yindi wenda muri icyo gice muri icyo gisata barushaho nabo kubiprofita cyane uretse gatoya hano utarabimbwira bo muri Rwanda Tivet bot batwibukije ko riyashya muvuze rya Karine Arts ryahindutse food and beverage mu rwego rwo guhuza ubumenyi butangwa n'ibikenewe ku food and beverage okay ubwo ko biri kose ni giye ushora kwa wirukanze ubwo turaza kukareba barakoze cyane kandi ibyiza nuko bari alekut ya cyane turumvikana buretse gato ndaza kubanza nguhe mushuti wawe ejo nagerageza kumubwira nti se twaza kuguhamagara mu kiganiro aravuga ati oya ati ni meto wa message ati ni meto wa message kwa watu wote nti se kubera iki ati mimi kama jeshi ati ibintu byo kujya kuvuga ku maradio ntago nyibikunda cyane ariko yibuke ko ari spokesperson ariko wakigeshe ati il n'y a pas l'opération militaire mais je dis maintenant yakoze reaction ati on va défendre les populations si nécessaire
Ok, merci beaucoup, monsieur. C'est lorsque c'est une semaine, bon, semaine, non, Major Ulingoma, vous exagérez, Major Ulingoma, non, les 1-23, vous exagérez, non, vous, mais non, battu, bah, si c'est maintenant, on a gagné, maintenant, on a pita, et qu'on a pita dans la niche. C'est une semaine qui est que le pays est dirigé par beaucoup d'aventuriers, des bandits, des chenapans. Des gens qui ont des têtes concombres. Donc, bah, tout le monde a besoin de comprendre. Est-ce qu'on a vu qu'on a kill ou bien qu'on a mané nos gagnants kitsch? Mais voyez ce qui se passe à Nituri. Voyez ce qui se passe à Kwamout. Voyez ce qui se passe au sud de Kiev. Alors, les gens sont focalisés par rapport à M23 alors que l'M23 n'a jamais tué. L'M23, non. Bah, il faut dire que la campagne à Kishiché, un faux massacre qui a été monté par le gouvernement. Mais, on a ça, ça allait au mané nos gouvernements inatok. D'où il y a Gisi banaou abatu goma. Premièrement, je souhaite mes condoléances kabisa pole, mes condoléances les plus attristées dans ma famille. Il y a va disparu, dans ma famille va blessé vraiment pour les sana. Pour les sana va aller à Djama yote kabisa. M23 iko na uzuni sana na maneno na pitikano. Na tuna condamné fermement tuna sema bale batu na fane maneno hivi. Abat bat plus tard ou tôt tard batakuwa tu pini. Puisque trop c'est trop. Je m'en commence à dire que c'est quand même 23. Qui tu gagnes avec ce mac? Tu ne sais pas, constant dit ni moutou, allez quoi, une dernière opération effacer les tableaux. Batou, allez quoi, parmi batou, allez quoi, là, batou, on a effacé les tableaux. Wakat, allez quoi, on a MLC. Mouna, Dieu, Mouzour, qui l'a su que tu n'as pas, allez quoi, batou, ngapi, constant dit. Asa, Léo, on a changé la Dieu, banaoua, sans quelques personnes, banaoua. Mouna, changal. Mutali kulaka deja batu tulisemaka attention na ule mutu ulikuwa sema tunamchukia nie peke bunaona leo njoo na batoto ya ese kabila yote ese afungule macho batu bakoe ini sasa baona huyu batu yote biko natoka ese kama banakoa hapa na ese au wanawazaka banakuwa na complexe de supériorité banakuwa njoo kutafuta franga jukule banatoka na banjala mingi sana banakuwa njoo kutafuta franga aba kuwaka juu ya kusaidia raia kila siku tunasema maneno ya busiki yake. Comment armée iwezi uwa batu ville en bivi? Chose grave, bana uwa batu ville, na ba maman, na ba toto, wana basika na ba fosse commune, maiti kuna oza pale na kaka tindo, wengine biko ba blessé, mais bana batia pa karibu ba maiti, les blessés, paka sai abana ta traitement moya. Mais kila batu yote bana nyamaza, na ba prix Nobel mukwege, bana nyamaza, batu yote balisemaka maneno wakati ya faux massacre, bana nyamaza. Ba l'église yote balikuwa sema ba les médias occidentaux ba tout le monde basanya mas mina fata déclaration caucus ya ba député ya Nord Kivu mina ta lire sema kabisa voyez moi ces gens de députés de bandits de biko na lomba njo biko na devier ba moi biko na sema ole ba condamné directement qui y a carnage y a massacre biko na sema non le gouvernement utilise la force disproportionnée mais finalement quel genre de gens que nous avons dans ces pays. Nabiko na lomba enquête parlementaire d'urgence. Dima na jua ndani enquête parlementaire d'urgence batakamata perdième bata j'y retrouver tout est monnaie. Donc abo ni intérêt ni profit. Alors que les députés bangel ko bato ku réclamer d'abord maïcha bale bato ba parain abo ba yone ba intérêt d'uniment ba lomba d'urgence ba blessé ba pati matibabu. On doit demander qu'on soigne d'urgence les blessés. Et ils ne s'occupent pas de malades, de morts, de blessés. Ils demandent l'enquête parlementaire. Pourquoi? Puisqu'ils vont se retrouver avec des perdièmes. Vraiment des gens de tels députés que nous avons. Mais si nous étions sérieux, les députés de l'Est en général allaient quitter le Parlement. Même les membres qui sont au gouvernement, bah, les battu tout qu'on a gouvernement, battu à S, bah, ils quittaient le gouvernement, bah, ils démissionnaient. S'ils étaient sérieux. On a même botté dans la nyamasa. Bi qu'on a fait ma déclaration, moi y a on dirait bi qu'on a bembélé sa moto. On a bi qu'on a bembélé sa njobatu. Alors que batu bi qu'on a osa na bakilonda, abana soin, abana bita kukula. On a payé qui si qu'on a enda. Je regarde tu n'as pas mal, tu n'as pas que on exagère. On a ça ça. Tu n'as pas que la siku. FRDC isha kuwa na ba FDLR. Alors FRDC avec les FDLR, ils sont un. Ils ont les. Donc, biko na idéologie génocidaire. On a beaucoup d'éthique. Qui s'assemble, se ressemble. Et qui se ressemble, s'assemble. Comme dans ce mac, va tout inquiète. Biko va tout moi, idéologie moi. On a ça, massacre, banafani. On a carnage, banafani. Ni biko na idéologie, biko va tout moi. Bale, batu yote, banafani, yo manen. On a. Vraiment,
c'est le moment batu yote ya est beaucoup batu bakoye pamoya ba hachi manena ukabila baone nous devons maintenant faire quelque chose pour cette république. Il est temps batu basikamate manena sa black nie kama butanyamaza si tutatetea sasa raia na tutatetea raia vizuri sana juu maneno ambayo FRC inafanya na ba FDLR gisi banaua batu inatuletea huzuni na colère kabisa. On doit être sérieux. Les médias internationaux, vous avez fait beaucoup de bruit avec les faux massacres de Kichiche. Mais comment? Vous ne faites rien. Il n'y a rien. Les étudiants, mais levez-vous. C'est le moment. De... Donc, vraiment, c'est le moment. Dans les FARDC, vous avez fait les massacres. Il y a une partie qui n'a pas fait les massacres, mais qui est contre. Manifestez-vous maintenant. Et c'est le moment où donc, vous allez même... Donc, oh. Et faire des problèmes, non, le pays va mal. Mais prenez-vous les choses en main. Une partie des pharisiens est contre le massacre de la Fanica. Il y a un peu de temps. Vraiment. Ça, c'est les Arméniens qui sont scouts. Ils sont foutus. Ils sont bandits. Donc, si à tout coutouez, il faut maintenant défendre la population. Il faut défendre la population. Les gens qui sont conscients, c'est le moment de défendre la population. Donc. Ce qui se ressemble, s'assemble, se ressemble. L'abrassage de FDLR. FDLR n'a pas de se mourir. Comment? Vous savez que FDLR est quoi? Vous savez que vous n'avez pas de quoi? Attirer à la banane, vous avez un peu de quoi? Vous avez un peu de quoi? Vous avez un peu de quoi? Vous avez ati na abasinzi barangaho n'abandi ati giye kirageze none tuze none kudefa kirageze ngo namwe basirikare mudashyigikiye byakozwe mufata ibintu bishye mu biganza byanyu namwe banyeshuri les étudiants abavuze muhaguruke munsi n'uyu muhaguruke ariko nawe no twebwe igihe ni iki kugira ngo turwane ku baturage ubusotekeza ko bungi biha M23 mandate yo kuvuga ko giye ku guterigoma ntabwo ntekeza kiri ubi nta nibyo ntekereza ko byaza no munjozi zayo za hafi yayigwa nabi ariko wenda yabigiye gutuma ubwo haba gicanye ariko wenda ni igihe cyayo mu buryo buri politique gushyira pressure nyayo iri necessary ahubwo icyo ntekereza yakora irajombagura ibikwasi mu micungararo yose y'umujyi ubu hangacyo ushobora gukora ni kimwe iki nicyo gihe cyayo cyo kugira ngo ifata ya mahirwe mu buryo bugaragaza impamvu nyayo kubaho kwayo isobanura abaturage isobanura iti mwarayibonye kandi yabivuze ati naravugaga mukavuga ngo wiringo ngo ndakabya none ntimwabyiboneye. Ah, rero ntekereza yuko ibi bihe ntekereza biri mu buryo buri politique ndashaka kureba uburyo Kongo ibyigobotura. Icyambere buke kwiriye myigaragambye ijya kuba isa nkaho yari yateguwe ishyigikiwe na leta. Sinzi icyo kintu cyumva neza. Oya, s'il vous plaît, reka mbaze noneho ngiye gutungira igisitimu. Mpibimenyetso. Fungura amatwi wumve n'amaso yawe uyantunge. Bitangira raporo yakozwe y'umuryango w'abibumbye washinjaga Kongo gushora abasivile mu mirwano no gukwirakwiza imbunda mu baturage ko bifatwa nk'aho ari icyaha cy'intambara byatumye leta ya Kongo irakara mu rwego rwo kugira ngo ikintu cyari cyo cyose ubu ngubu yamenye amayeri menshi cyane mu rwego rwo kugira ngo igaragarize umuryango w'abibumbye kutishimiye ibyo wakoze kuko igihe cyose yo baje byo kwanda ari ku Rwanda no ku Rwanda gaza no gukora ibiki bakoma amashyi bati voilà ta vie ta vie c'est comme ça c'est son en Rwanda l'agresseur comme ça hanyuma aba baturage bagiye mu mihanda bari bagiye ariko byanze bikunze ibyakozwe na inasako mu bacura bwenge bishyaka riri ku butegetsi bagiye rero mu myigaragambyo imyigaragambyiza gufata iyindi sura turumvikana biba ngombwa yuko babashokamo bakoresha imbaraga koko zitari ntago nazita proportionnel koko biri kose ntago tugiye tubona tear gas ahubwo twabonye live
ammunition ziziri ku bantu kunyama shoot to kill n'ibindi nk'ibyo ngibyo nabaje kwihosha ubundi nta wigeze mbona garde presidentielle za guhosha imyigaragambyo bari bari guterura abantu bazugunya mu bikamyo n'uburyo babateruragamo n'uburyo buri barbar bwo gushinyagurira imibiri y'abantu ariko ariko simbizi numvise wiringoma avuga kuri Constant Ndima avuga ko yari wo muri MLC MLC kera ya indi ya Jean Pierre Bemba ariko yagiye mavuye kwa avuga ko yagiye mavuye mu DSP bo kwa bo kwa Mobutu ibyo byo ntago nabyumvise numvise avuga ko akiri muri MLC muri operation facile tableau harano yari yo kwica abantu nuhanagura nuguhanagura sibyo facile tableau ntago mbihagazeho ariko numvise avugamo ko ngo bari abantu yavuga ati twakomeje kubwira abantu kwa aba bantu muri operation facile tableau bisha abantu barabatwika bata bamwe barabaryaga ariko arabivuze aravuga ati mugira ngo nuko tumwanga arabivuze ati rero ati tavi ngo rero niba bakwica abantu kuri babarasuko biboneye ndumva bidatandukanye nibyo bamenyere gukora kera bakimu yindi mitwe muri FSR tableau hari kindi avuze aravuze ati hari abantu bibwira ko basumba abandi abantu baturuka mu burengerazuba bwa kira gihugu baza mu burasirazuba bumva ko abantu bo mu burasirazuba ari abantu bari hasi cyane babasumba bari hejuru yabo kandi koko bijya bivugwa ko abantu baturuka hirya baba bumva ari bo banyekongo cyane utavuga iringara si umunyekongo kandi noneho n'uwino ugerageza ibintu bice byo hino gutya hino hano ugerageza kuvuga iringara ati cyo si byo toka wewe mbese ibintu byinshi cyane byo kubapinagaza bakumva ko ngo bo barize bakajya ngo ibirasirazuba bo ntibiga ibyo bintu bijya bivugwa ntabwo ari wiri ngoma mbyumvanye wenyine aravuga ati rero peuple de est ibyo rero bihuriyeho n'umu diaspora witwa Kambare ahabwira ati rwose reka mbabwire ba peuple de est ibi bintu bimaze gutera isoni yabibukije akaririmbo ka Inosbi n'urugomo yakorewe avuga ati niba bigeze ahantu Inosbi baragiye kumwirukana ngo n'umunyarwanda niba bigeze ahantu Kinshasa ari udetermina uburenganzira bwacu abandi bakongomani bakumva yuko twebwe baturusha turi ngo munsi birenge ibyo bashaka gukora ndabikubwira mu karirimbo kamwe karirimbwe n'umukongomani ofete ubu ngubu ibintu birakomeye hanyuma nkwibutse ko muri Nyamata High School rero bakuru rero